Bogo yaranyanze yaranyanze uri mu gahinda gakomeye rwose hose dore imbogo mwamenyanye mute urumva nagendaga mu nce za Rusizi Nyamasheke ni niwabo ni nahiwabo muri Nyamasheke cyokora ndimo ndabona Imana irimo iragenda imukora ibitangaza buriya iyo umwe ari mu gahinda koko nago kashira Ntunguwe no kumva uri umukozi w'Imana ukaba warakundanye na dore imbogo ariko byose bifatanyiza hamwe kutuzanira ibyiza Yes n'umugisha n'umugisha urumva kuba naba ndi gusenga nawe arimo yaguka ni byiza ariko namubuze ba ko gutwarwa fiance biba byoroshye nago biba byoroshye gusa Imana uko bisa kose bifite umugambi nubwo twese dufite umugambi ariko uyu muntu yapfushije haba harimo nabandi barimo barashyingira uyu muntu yashonje yaburaye haba harimo abari kujya guhaha urumva rero Imana data ikora uko ishaka mu bumana bwayo nyine dore imbogo yazanye fiance we yamuzanye nange ndahita muzana vugisha ukuri n'ukuri kose Ubwo mbese ubwo baguteye kubera ko umva nkubwire ubwo baguteye gapapa kuri dore imbogo ehe ni indobo bantu bise barayigukubise yes nawe ugiye guhita nange ngiye kumwereka ko ntabwo imbogo ba yanyangari imwe n'abandi ngo banyangari imwe oya dore imbogo arako arancitse arancitse aranaguhemukiye arancitse ariko mwihorere nimero ze ndazifite turaza kuvugana Ngewe Imana insanga urumva ejo nari mvuye mu giterane nabivuze ninjoro ndaryama bitewe n'ibibazo njya ngira nakira kuri telefone by'abantu bambwira ngo nsenge cyangwa bakampamagara kwa muganga kenshi nita ku ndwara ya diabete nsengera abantu babarwayi oya hari abantu bariyo bagiye baturuka mu bihugu bitandukanye urumva nimba hari nk'umunyamerika urwaye yaba afite n'inshuti zararangiye harimo abo zarangiye mbaraga z'imiryango yari ihari ikomeye kuko naje kubona Imana itanga amafarashi ari abamarayika bazanye inkingo zitandukanye bazanye n'imiti itandukanye rambwira ngo n'abanyarwanda ndetse n'abakongomani n'abarundi baba baragiye muri ibyo bihugu bya Australia muri Amerika kujya kwivuza mu Buhinde mana yambwiye ngo nabizanye ubutabazi ngo niyo nkuru nziza bagiye kuza bavuga twishime tunezerwe zari zibaye ikibazo mu baganga zari zibatesheje umutwe nabo bari baburiye umwanzuro yambwiye ngo indwara yitwa kanseri Imana yifatiye umwanzo kuko ngo n'abadayimoni bayizanye kugira ngo batware ubugingo bw'abantu ikindi yambwira ngo indwara z'amadiabete nazo Imana zifatiye umwanzo ngo ni indwara zaje kugira ngo Satani apime abantu apime abantu ngo bajye bapfa bahagaze ngo bava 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 ikindi rambwira ngo indwara z'imitima indwara ukaresha tu ndetse n'ibyimba byo munda irambwira ngo ishyizeho iherezo ngo nimba ariko ntangaza ngo kubera ko ngo amarira y'ababyeyi bazirwaye amarira y'abagabo bamanitse kwa muganga amarira yahumvise inkuru ngo barwaye umutima ngo yageze ku Imana irambwira ngo igarutse ku buzima bwabo nk'uko yagarutse ku buzima Kiranuka TV ubuhamya ubutumwa bwiza n'impuguro z'ijambo ry'Imana nta handi wabisanga ni kuri Kiranuka TV Yes reka twongere tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza urukundo rw'Imana ndetse no gufashwa n'umwuka wera bikugote ahantu uherereye hose ni Kiranuka TV kora subscribe share comment kuri ibi biganiro yes turi gucaracara mu biganiro byacu bitandukanye dukubitanye n'umukozi w'Imana bamwita Natanayeli yes ashim ayibazwe cyane umwami ambaye neza kweri sha nagari cyane mana yari yarabitubwiye ko tuzambara neza niko yes Kwa mbaye neza wana?
turashimira Imana niyo ibikora. Nago twabura kuyishimira ariko nawe wambaye neza. Yes. Niyambariye kamambiri. Oya. Wambaye neza. Niyambariye slipper man. Wambaye neza nawe. Akoze kunshinja ibyo ntakwemerera. Amakuru y'iminsi mukozi w'Imana na Tanayeli. Amakuru yari meza turashima Imana mu minsi yose yari itambutse. Ngendo twakoze, bantu twahuye, konseri twakoze, ivuga butumwa twagiyemo. Imana yagendanye natwe n'insengero mu modoka twagiye dutega. Ndabyibutse ejo bundi Imana yanandinze impanuka. Ubwo subwo ntiwashima Imana. Nyihereje icyubahiro. Icyubahiro kibi cy'Imana. Urumva ntago wari kumbona. Ariko kuko Imana ifite umugambi. Wa naje kandi Imana ifite intego kuri iyi televiziyo n'abandi bantu bari kuyireba. Yes. Hanyuma twagize umugisha wo kubana nawe mu materaniro kuwa mbere ya Groupe Philadelphia. Yes. Groupe Philadelphia narabakunze muri mu mwuka w'Imana. Yes. Mfite amatsiko kukubaza uko wadufashe. Mubaba nasanze ahubwo igitereko kitabaza giteretse muri mwebwe. Yes. Ewana Imana ishimwe kandi yongere gushyirwa hejuru. Reka mbanze nkwakire rero, banze usengere ubwoko bw'Imana. Yego. Abantu baba badukurikiye bari mu bihugu bitandukanye. Ni ukuri, ni ukuri. Burayi, Canada, Australia, India, Bushinwa. Ni henshi cyane, n'abaturanyi bo mu gihugu cy'u Burundi nabo baba badukurikiye. Yego. Kandi feedback zihava zinyeka ko Natanayeli bari kumukunda. Okay, Imana ishimwe. Gusa nanjye ndabakunda. Kubera ko Imana iri muri twebwe bombi. Imana iri muri bo, abo bari muri ibyo bihugu. Imana iri muri njyewe, iri muri abo baturanyi bacu bo mu Burundi, ndetse na Congo na Tanzania, by'umwihariko n'Abanyarwanda. Bose ni Kristo watumye dukundana. Ndabasuhuje, nibumve ko mbasuhuje amahoro y'Imana n'umugisha bye muri bo. Ngize umugisha rero kukwashyireka, ubanze dusengere, dushyire imbere y'Imana. Dusengere n'abo bantu bose kugira ngo tuze gutangira ikiganiro cyacu turi mu mbaraga z'umwuka wera. Yego. Kuko ndumva amavuta ufite yatangiye kunkurura. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Yego. Uza gutyo, uza upakiye. Yego. Rero mbanje gutanga intashyo navanye muri groupe ya Katabaro Philadelphia. Izo ntashyo nzihaye bene data bankurikiye. Ndetse n'ejo kuwa gatatu nari nagiye mu iterane mu Gasyata. Nabwo bampaye intashyo. Nimuzakire. Turazakire mu izina rya Yesu. Reka dutangire dusenga Imana, tuyishimira Imana yabanye natwe. Tuyishimira Imana yaturinze namwe ikabarinda. Mana nziza, wera wa Isiraheli, nshuti yanjye Yesu, ndagushimye, ngushimiye ko uri urukundo, uri Imana itajya ibura kuboneka mu byago ndetse no mu makuba. Uri Imana izi byose kandi uri Imana ishoboye byose. Uri umwungeri wacu mwiza kandi uyu mwungeri ntago aragirira ibihembo. Ni umwungeri uragira izo aragiye zagira ikibazo akazitaho. Kuko wowe utandukanye natwe, utandukanye n'abashumba tuzi baragira amatungo. Wowe uri umwungeri mwiza uragira neza kandi izo uragiye ntizizimire. Izina ryawe nirihimbazwe. Ndagushimiye rero, ngwino uganze kuri iyi televiziyo, mwuka weraze muri iyi studio, imbaraga z'Imana zikorane na ba nyiri kamera cyangwa abanyiri iyi televiziyo. Natwe tuyiri imbere, mwuka wera dusange. Ibyo dushakaho aka kanya cyangwa ibyo ntumye kuvuga kuri aba Banyarwanda ndetse n'abari mu mahanga, ushoboze kubivuga kandi ugende ukore imirimo nk'uko wavuze kuje kuyikora. Bimenyekane ko mu Rwanda hari Imana, bimenyekane ko muri Amerika basenga Imana ikora, bimenyekane ko mu Budage basenga Imana ikora, bimenyekane ko mu Burundi basenga Imana ikora, bimenyekane ko mu isi hari Imana ishoboye byose.
kandi umugisha n'amahoro utanga urushaho kubakura aba bantu bose. Urakoze rero kubyumvishe, ndangije ngushimira kuko waciye mwezi mukabangariza mwe rizima, ni mu izina rya Yesu Kristo watubambiwe. Amen, amen, amen. Hanyuma nkibyibuka Natanayeli, yego, banza umpereze nimero yawe ya telefoni, yego, banze njyoherereza uno muntu. Nimero ya telefoni nkoresha ebyiri kuri WhatsApp, nkoresha ebyiri zose ndumva nazi guhumburiye kuri imwe, wanshakira ku yindi nta kibazo. Ya MTN 078 iba no muri momo, yego, 078 93 71 68 68 6 ndasubiramo muro yawe ya Natanayeli, yes, 078 kubatayumvishe 973 68 6 Natanayeli, yes. Okay, hanyuma rero Imana iguhe umugisha ko utangiye udusenya. Namwe turabashimiye, Imana ibahe umugisha. Ndi kwibaza, yego, kubiba biri gucaracara ku mbuga nkoranyambaga, yego. Arimo ndagenda ndeba byinshi cyane, yego. Abone se Natanayeli ajya aterera akajisho akamenya uko bimeze. Njya ngira umwanya wo kubireba, ariko kenshi ibyo ndebye nfata igihe cyo kubisengera, kubera ko mperutse kujyaho ku isimbi, mbona abantu bari guta, mbese n'abantu batandukiriye basa nkaho Satani abinjiriye ntibabimenya, baratandukana umugore n'umugabo, kandi batandukana bari bafite abana batatu. Ubwo urumva rero njyaho, ubwo ibyo nahise mfata umwanya wo gusenga ndibaza ntaba badayimoni bari gutandukanya abantu bahujwe n'Imana. Urumva umuntu aba yarasezeranye n'undi, barahuje umutungo, barahuje mu byiza no mu bibi, rya sezerano ry'imbere y'Imana n'imbere y'ubutegetsi bararyemeye, ariko Satani akabinjirira bakaba barashwanye. Rero mperutse kurebaho, njya ngira umwanya nkarebaho, yego. Super manager rero na Vava, yego, uwo bita Dorimbogo, Dorimbogo basubiranye, Dorimbogo, Dorimbogo we wimubwiraho yaciye ibintu ako ntakiri mupana. Oya, uretse ko duhuriye kuri ibi bintu byo kuba buri muntu wese ano rya hafi yawe riri hagati yawe na Dorimbogo, muri makeya isano ryanjye na Dorimbogo irya hafi nuko twese turi abanyarwanda, yego, kandi ikindi tukaba turi abagenzi bari mu rugendo ruzajya mu ijuru, yego. Uramukunda? Ndamukunda, kuko amerutse kumva avuga ahantu bamuha impano, ravuga ngo ni ubwa mbere yakiriye impano ikomeye mu buzima bwe, yego. Icyo gihe bari bamuhaye iki? Nabonaga bamuhaye envelope bavuga ngo bari buze kuyisamurezinga bareba, ariko yari ikomeye, ni umusitari wari ukomeye wari uyimuhaye. Rumva ntabwo nimba ari impano, nimba ninde witwa Ndera Paten, yes, yego, Paten niwe wamuhaye impano, niwe wari wayimuhaye. Ko ngo na Bruce Melody yamuhaye amafaranga niba ari 2265 ngo na 5 ubu ntiyakize. Ahubwo rero dore ikintu, dore Mbogo ubu yarakize. Ubushize narakubwiye ngo nyamara uriya muzungu uri kuvuga ngo uzarongora yirengagize, yego, wishakire dore Mbogo, dore yabaye umusitari. Oya, none nabonye dore Mbogo yazanye fiance we, yamuzanye, nanjye ndahita muzana. Vugisha ukuri. Ni ukuri kose. Ubwo mbese ubwo baguteye, kubera ko umva nkubwire, ubwo baguteye gapapu kuri Dore Imbogo, ehe, ni indobo bankubise barayigukubise, yes, nawe ugiye guhita, nanjye ngiye kumwereka ko ntabwo Imbogo yanyanga rimwe n'abandi ngo banyange rimwe. Oya, Dore Imbogo arako arancitse, arancitse, aranaguhemukiye, arancitse, ariko
ariko mwihorere nimero zo ndazifite turaza kuvugana. Okay. Yes. Ya hanyuma rero akaba hari agaciye kuko abari amakuru mba nagiye numva kuri wowe ko hari irindi banga mu. Aha. Narutse abantu barutse no kumpamagara bambwira bati birimo biragenda. Komereza aho turagushyigikiye. Yes. Byihorere byihorere. Dore imbogo yaranyanze yaranyanze. Uri mu gahinda gakomeye rwose. Hose dore imbogo mwamenyanye mute? Ya urumva nagendaga mu nce za Rusizi Nyamasheke. Ni ni wabo ni nahi wabo. Muri Nyamasheke. Muri Nyamasheke. Cyokora ndimo ndabona Imana irimo iragenda imukora ibitangaza buriya iyo umwe ari mu gahinda undabanezerewe. Ni ariko nago kashira no byo sumbwira burumva byakunda koko nago kashira ntungwe no kumva uri umukozi w'Imana ukaba warakundanye na dore imbogo ariko byose bifatanyiza hamwe kutuzanira ibyiza. Yes, numugisha numugisha urumva kuba naba ndi gusenga nawe arimo yaguka ni byiza ariko namubuze bamunwaye. Yego ihangane nta kundi se wancakiye waba uri kumpoza gahinda muri iminsi. Leka twikomereze utwibwirira iki Imana igutumye ibyo si ibyanjye. Yego ejo nange utazanjyana mu itangazamakuru cyangwa kumuzanye mu itangazamakuru. Yego azabwirwa n'iki ko utazanjyana mu itangazamakuru? Oya ntacyo. Leka dukomeze ni byinshi ariko Imana data wa twese nanjye ndiza irampoza amarira. Irampoza amarira. Amen. Yego. Hanyuma rero Imana ati gutumye iki? Ni ibintu byinshi. Ariko byo byinshi nshaka kugira ngo yango kugutuma uri no mu gahinda ko gutwarwa fiance biba byoroshye. Nago biba byoroshye. Gusa Imana uko bisa kose bifite umugambi nubwo twese dufite umugambi ariko iyo umuntu yapfushije haba harimo nabandi barimo barashyingira iyo umuntu yashonje yaburaye haba harimo abari kujya guhaha. Urumva rero Imana data ikora uko ishaka mu bumana bwayo. Yego rero na byumvishe nanone ijwi ry'Imana sinarorera kuryumva. Nubundi nari nsanzwe ndyumva tukiri kumwe na dore imbogo gusa byamberaga byiza. Iyo yabaga hari nkahita mubwira nti Imana noneho yongeye mbwira ibi. Yego hari ubuhanuzi umufitiye dore imbogo gusa bazahirwe. Reka mba ariko mvuga bazahirwe amata zahore ku ruhimbi bakobwa n'abahungu bazakinire ku mbuga amara nani shyarufite azagire n'ubukwe bwiza. Amen. Yego hanyuma ubuhanuzi Imana yaguhaye rero kuri kutubwira ngo ni byinshi ukavanga n'agahinda kawe mu rukundo na dore imbogo. Yego ndaza kumenya mvangura iby'Imana gutumye ku bantu nibyagira imbogo nibyadora imbogo guti. Deka nubundi nagira ngo nkubwire ukuntu bimeze mu bantu wanjye na dore imbogo uko waruhagaze cyangwa aho uherereye usa nkaho ugeze ku musozo. Ariko turakinge ndacyamukunda. Agarutse wamwakira namwakira namwakira kubera ko nubwo atazaje kuba umugore ariko yabaje kuba inshuti zamfasha nanjye nazamufasha. Yes. Ihangane natanaye. Deka ni ihangane Imana nizi byose. Usize nayo numvise nayo mu kigano ngira ngo uri musaza wahubwo sinamenya kuri fiance. Wa ndi fiance we nari fiance we. Yego. Okay. Yego. Kwikomereze rero unyibwirire rero iki Imana iri kuvuga ku bantu bayo. Yego. Kumbwira kuri telefone amwe ngo hari ubuhanuzi bw'abantu batuye muri leta zunze ubumwe za Amerika. Yes. Ufite rwose nubwo president wa America Joe Biden. Oya ntago ari Joe Biden ahubwo mu bitaro byaho n'abandi bari bafite uburwayi baryamye mu rugo cyangwa bavujwe bikanga cyangwa bahawe amarandevu mu matariki atandukanye
Imana yambwiye ko hari abamarayika yohereje muri Amerika cyangwa mu bushobozi bw'abaganga naje kubona bashyigikirwa kuko naje kubona abarwayi barushijeho kuba benshi bapfa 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 yera irambwira ngo nimbabwira ibi bintu bigera muri bitatu irambwira ngo nintangaza amakuru mu gihugu cya Amerika mu bantu bari bafite ubwoba ko babuza babo Imana irambwira ngo itanze inkunga y'amaboko yayo muri abo barwayi ikindi irambwira ngo muri abo bari bafite amarandevu irambwira ngo itanze ibisubizo bizima bitari positive yego ahubwo itanze igisubizo kizima mu buzima bwabo abari bafite amatariki yo kubagwa bari bafite amatariki yo kuzaca amaguru abari bafite amatariki yo kuzajya kuvurwa imitima yambwiye ngo bazajya gusubirayo Imana yakoze imirimo muri bo ngahubwo bazibuke kari amaboko y'Imana abikoze bazatanga ituro Mose yategetse ngo rizabera ikimenyetso ku bantu bari bazi ubuzima bw'uburwayi bari barimo kuko Imana yabanye nabo cyo ni cyambere ni cyambere cya kabiri ikindi rambwira ngo ihagurukije abamarayika mu ijuru bahagaze ku maboko cyangwa ku bwenge bw'abaganga bagiye kubafasha mu kuvumbura imiti yo gukiza abarwayi kuko bagiye kuba benshi yego ni icya kabiri gatatu ikindi rambwira ngo ntibaza iyumanga cyangwa ngo bazaceceke ubwira ubw'Imana haba bazi Imana n'abatayizi kuko naje kubona haba bayizi n'abatayizi hari mu burwayi bukomeye yego Natanayi Imana yakubwiraga ko ari uburwayi bwoko ki ko numva ibintu tuzaniye ibintu uri guhanura bihabanye cyane n'ubutumwa twari turimo turakira muri iyi minsi twakira ubutumwa bw'intambara Amerika igiye guteza intambara mu Burusiya no mu Bushinwa ari byo twakira tukakira ubuhanuzi bwo muri presidansi ya Amerika ibyo mu bitaro biri muri Amerika yakubwiye ko ari ubuhe burwayi rero ngewe Imana insanga urumva ejo nari mvuye mu giterane nabivuze ninjoro ndaryama bitewe n'ibibazo njya ngira nakira kuri telefone by'abantu bambwira ngo nsenge cyangwa bakampamagara kwa muganga kenshi nita ku ndwara ya diyabete nsengera abantu b'abarwayi barwaye diyabete nizo ndwara numvisha Imana imbwira ngo Satani ahagurukije mu gihugu cya Amerika ngo diyabete haba kubana irambwira ngo ni intangaza ya makuru ngo izi ndwara Satani ahagurukije muri Amerika cyangwa mu bitaro bya Amerika Imana itanze ingabo zigiye gutangira izi ndwara ariko irambwira ngo hari abariyo bamaze igihe baruhijwe n'umubiri ni ntangaza amakuru ko Imana itanze ibisubizo bari bamaze iminsi bategereje irambwira ngo itanze y'ubuzima yego aha niko Natanayi karambe karambe abanyamerika ko batumva ururimi rw'ikinyarwanda wa mugabo we bararwumva harimo abantu bariyo Biden araza kubwirwa n'iki ki message ari ya Amerika oya hari abantu bariyo bagiye baturuka mu bihugu bitandukanye urumva nimba hari nk'umunyamerika urwaye yaba afite n'inshuti y'umunyarwanda cyangwa abarundi bunda barundi abanyarwanda babasha kumvikanisha cyangwa akavuga urundi rurimi nk'umukongomani akarumenya bitewe n'uburwayi uwo muntu arwaye yes nta nubwo ari izo ndwara za kanseri oya ntabwo ari zo zonyine ese Natanayi karame karame ibyo birwara ngo ntabwo ngo ari kanseri ngo na diyabete gusa oya ntabwo ari kanseri na diyabete ariko icyo nashakaga kumvikanisha hari abanyarwanda bari muri Amerika n'abarundi boho barabasha kunyumva rero bashobora kumvikanisha iki kintu nshatse kuvuga kuri abo barwayi bitewe n'uburyo babari hafi rero ntago ari bo bashobora kucyumva ahubwo n'abakivuga n'ababasha kukibwira abandi kandi si no mu gihugu cya Amerika gusa muri rusange n'isi yose
ni isi yose rero no mu Rwanda no mu Rwanda izo ndwara zirahari urumva imana nimba yambwiye muri Amerika ntago mu Rwanda zibuze cyane cyane nko mu bitaro bya CHK yes mu bitaro bya CHK naho hari abarwaye kanseri naho hari abarwaye diyabete hari abarwaye imivuduko hari abarwaye impyiko hari abarwaye imitima nari imana yamvuganye nanjye irambwira ngo ntagire imbesi twihoreye ahubwo icyo yo iharaniye cyangwa ikiri gushaka nukongera kugarurira abantu ubuzima kongera kubaho ubuzima kubera ko naje kubona imana itanze ingabo nyinshi z'abamarayika arizo zije gutanga ubuzima ahari ikintu cyagaragaraga nk'uburwayi nko mu nda kanseri yafashe amara uyu muntu bashakaga kuzajya kumukuramo amara cyangwa kuyabaga imana yavuganye nange irambwira ngo ntagakibazwa amara kubera ko ni imana imuhaye ubuzima ngo kuko yategereje igihe kirekire asenga imana biranga ngagezaho arambirwa ariko imana yavuze kije kumuhereza ubuzima nizo nkuru cyangwa nubwo butumwa imana yampaye mu iryo joro ndeba mbona imana iri kujya gukora ya deliverance mu byumba by'abantu ahantu baryamye ku bitanda imana ikora deliverance umuntu akabyuka yarazi kejo afite randevu imana mbona iri gutanga y'ubuzima umuntu akabyuka ejo azi ko arajya ku isepa imana igatanga yo ubuzima bagenda bagasanga kanseri yari mu ivi yakize imana yambwiye ngo nukije kubigenza kuko yongeye kwibuka igihugu cya Amerika ndetse yongeye kwibuka ko hari abarimo bari gutaka bayitakira nicyo cyatumye imana itanga y'ubutabazi ndi kwibaza impamvu igihugu cya Amerika ariko imana yavuze hari ibihugu bya Canada za Australia hari Ubuhinde hari uburayi muri rusange hari ubufaransa kuki tavuganye n'abanyarwanda bari muri ibyo bihugu iyo ngiyo nabo barahari bagiye kwivurizayo urumva mu Rwanda barananiwe bahabwa amarandevu imana yambwiye ngo abo bagiye kugaruka ino baje gushima imana bazanye amashimwe kubera ko ngo imbaraga z'amafaranga zararangiye harimo abo zarangiye imbaraga z'imiryango yari ihari ikomeye kuko naje kubona imana itanga amafarashi ari abamarayika bazanye inkingo zitandukanye bazanye n'imiti itandukanye irambwira ngo n'abanyarwanda ndetse n'abakongomani n'abarundi baba baragiye muri ibyo bihugu bya Australia muri Amerika kujya kwivuza mu Buhinde mana yambwiye ngo nabizanye ubutabazi ngo niyo nkuru nziza bagiye kuza bavuga twishime tunezerwe yuko si yose muri rusange ibijyanye n'indwara zikomakomeye za kanseri cyane cyane imitima kanseri ndetse n'iki n'amadiyabete n'ibyimba byo mu nda imana yavuze ko igiye gushyira iherezo ku bantu bari bamaze iminsi yambwiye ngo ntangaze aya makuru mbabwire ngo yongeye kubibuka nk'uko yibutse Sara niko yambwiye yego ngo kuko gutaka kwabo kwayigezeho ngo yari imaze igihe itegura umunsi ngo nari igihe cyabo cyageze ngo nintangaze ko babyutse bahagaze kandi byari intambara kuri bo byagaragara nk'uburwayi bwari bubatsikamiye imana ishyizeho iherezo hari ijambo riri muri Bibiliya Yesu yavuze ngo ntabwo nafata ibyo kurya by'abana banjye ngo ngaburire imbwa yego ibi bigenewe bande bigenewe abantu bameze bate iryo jambo yavuze ko uwizeye we ntago yamusiga urumva ntago yatanga ubuzima ku muntu wagiye mu bapfumu kandi Imana yamuhaye ubuzima ntago ubwo buzima yabuhereza uyu muntu ntago yavuga ko ari Imana ikoze ahubwo yavuga ngo
wowe minani ni wowe wamfashije gukira nicyo cyatumye Imana ibwira bari abigishwa yababwira ngo ibyo kurya byanjye ntago nabigaburira imbwa ariko ndashimira Imana data wa twese ku bantu bakomeje kuyizera nibo yambwiye ngo nintangaze amakuru avuga ngo izanye ubutabazi hari ibyo kurya byayo yanze gutakaza ngo bigende bijye mu bapfumu cyangwa imbaraga z'abantu ngo zijye mu bapfumu amafaranga yabo ubushobozi bwabo ngo bushirire muri ibyo ngibyo yambwiye ngo itanze igisubizo baburiye muri bwo muri ubwo buryo bwose kandi harimo abantu Imana yanyeretse ninjoro aba mama inyereka nabagabo yambwira ngo barwaje abantu ngo bajya gushakisha muri ibyo bibaraga bindi muri izo mbaraga z'abadayimoni bakajya mu bapfumu bakajya gushaka imiti ngo bakunde nyine ngo abana babo barebe ko bagabanyirizwa uburibwe ariko Imana yambwiye ngo ayo maboko ubwo arangiye yishyizeho imbaraga zayo yego za kubona n'abandi bantu Imana yogeje ibibyimba mu nda ihaye kubyara cyane cyane mu gihugu cyacu noneho cy'u Rwanda naje kubona Imana itanga abana itanga abana itanga abana irambwira ngo abantu bari bamaranye ibibyimba mu nda barivuje byaranze basabwa kugira ngo bajye mu bihugu byo hanze ngo n'ubushobozi bareba nta buhari n'abari babufite bakagira ibibazo by'uko bazagwa ku masepa Imana yambwiye ngo ikureho kuzagwa ku masepa itanze ubuzima ngo nintangaze ko itanze ubuzima yego Natanayeli Natanayeli Imana ishimwe Imana igutumye Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe ikindi ngiye kuruta nsobanura ku bintu Imana yambwiye yambwiye ngo mu ndwara zari zibaye ikibazo mu baganga zari zibatesheje umutwe nabo bari baburiye umwanzuro yambwiye ngo indwara yitwa kanseri Imana iyifatiye umwanzuro kuko ngo n'abadayimoni bayizanye kugira ngo batware ubugingo bw'abantu ikindi yambwira ngo indwara z'amadiyabete nazo Imana zifatiye umwanzuro ngo ni indwara zaje kugira ngo Satani apime abantu apime abantu ngo bajye bapfa bahagaze ngo bava ikindi irambwira ngo indwara z'imitima Imana data yongeye yohereje ubutabazi irambwira ngo izo ndwara ukaresha tu ndetse n'ibibyimba byo mu nda irambwira ngo ishyizeho iherezo ngo nimba ariko ntangaza ngo kubera ko ngo amarira y'ababyeyi bazirwaye amarira y'abagabo bamanitse kwa muganga amarira yabumvise inkuru ngo barwaye umutima ngo yageze ku Imana irambwira ngo igarutse ku buzima bwabo nk'uko yagarutse ku buzima bwa Ezekiyeli irambwira ngo isubije iminsi yo kubaho kwabo ibongereye igihe yego amen ndikumva ndigufashwa Imana ishimwe nange nakiri ubutumwa numva ni yindi ntera cyangwa numva Imana turimo dusenga tubaza Mana ibi bintu bimeze bite umuntu urwaye abantu bapfuye abantu bashije abantu bari kwicwa n'indwara zitandukanye ndabaza nti mwami nongera kugira agahinda bitewe n'abana batoya barimo barapfa nk'ubu mu minsi yashije mperutse gushyingura umwana wa 15 ari mu gice cya Nyarugenge mu gakinjiro yari inshuti yanjye yarwaye kanseri arimo ariga yarageze mu wa kabiri ubwo rero tuza kumenya ko iyo kanseri ayirwaye tuza kubimenya yararengeranye arabyimba biza kurangira yitabye Imana ubwo mbere y'Imana imbwira ibyo bintu ko imanuye ubwo butabazi ni nayo mpamvu nihutiye kuza kubitangaza ngo ntangarize abazifite ko Imana yongeye kubibuka ngo kuko imiryango myinshi iri kubura abantu bitewe n'izo ndwara z'amayobera kuko imiryango myinshi iri kubura ababo bitewe n'izo ndwara z'amayobera irambwira ngo nimbabwire ngo ikoze igitangaza ikoze igitangaza haba mu miryango ifite abarwayi bari kwa muganga haba bavuye mu bitaro bakajya kuvurirwa mu bindi bitaro yambwiye ngo marayika ushinzwe ubuzima aje muri aba bantu atanze ibisubizo bizima ngo bagiye kuririmba banezerwe kandi ngo ibyo bagiye batanga kuri abo bantu ngo nibibuke ko ari Imana ikoze iyo mirimo ngo nayo bayishimire yego
hanyuma Natanayeli yego hari mushuti uvuze kuri ibyo bintu bijyanye na kanseri yego nibuka ko hari mushuti wanje uri mu Bubiligi yego bakomeze kwihangana no kuri mana nawe iramwibuka iminsi iramwibuka uze umuvandimwe yego ishwe na kanseri nibyo nyine urumva nimba mbabaye imana nayo yagize ikintu ibona yavuga ngo muri aba bantu naremye harimo abaza bazirwaye ari ibintu babaroze harimo abazirwaye ari ibintu banduriyemo harimo abazirwaye ari ibintu babatera imana yambwiye ngo izo ndwara zose zaje ku mbaraga mbi zaje kuri karande bite n'ahantu umuntu yavukiye bitewe n'ibintu umuntu yavukiyemo uri kumva imana yambwiye ngo nimbabwire ngo imaza gahinda abo bantu imaza gahinda abo bantu yego hanyuma rero wenda ntabwo nchaka ko dutinda cyane yego kuko abwirwa benshi yego akumva beneyo yego hari nk'abantu bingenzi wenda wabo wabonye n'amasura yabo cyangwa se n'amazina yabo wabonye yego imana ibyutsa kubita bari benshi bari benshi nagiye kubona mu majoro ibyagaragaraga nko gushingura ku bantu cyangwa ibyagaragaraga nk'umubabaro mbona Imana ifutse umunezero muri iyo miryango cyangwa imva zari zicukuriwe aba bantu kuko naje kumva ijwi rimbwira ngo abantu bari bafite amarandevu yo kuzajya kubaga Imana ikuyeho izo randevu mbona Imana yohereje marayika nazimiti mu bitanda ahantu abantu baryamye mbona Imana inazimiti mu bitanda ahantu bagiye baryamye baba bari mu ngo ndetse n'abari kwa muganga irambwira ngo nimbabwire ngo izanye ubutabazi izanye iki ubutabazi kuri abo bantu nk'abagabo barwaye mu kanseri zo mu mavi bendaga kuzacika amaguru ikindi abafite ama bese kanseri zagiye mu marere cyane cyane muri Amerika niho naje kubona abantu bageze nko muri batanu Imana irambwira ngo ikuyeho kuzabagwa bagacibwa ibyo bice by'umubiri n'abakobwa babiri nabonyemo n'ababyeyi babiri ntago nyimubwa amazina yabo nyazi ariko ahantu baryamye bumve ko Imana ibibutse ahantu baryamye bumve ko Imana igaruye agaciro k'umuryango wabo kuko Imana yongeye kumva amarira yabo babazwaga n'umubiri bananizwaga n'umubiri ariko Imana yambwiye ngo nintangaze ko ibibutse iyohereje ubutabazi yego wabibonye muri iri joro nabibonye mu ijoro ryakeye bikozwe ryari suko ubwo ngubwo Imana mu iryo joro yabinyerekaga ari kiri kugenda ibikora byakorwaga ninjoro byakorwaga ninjoro kugeza ubwo naje kuryama nubundi ziragaruka nza kubona nubundi abantu bose bari bafite yagezeho Imana yagezeho bihutira mu nsengero zabo bajya gushima Imana mbona imiryango irimironge irahuye ngo cya kibazo cyari kimaze iminsi cyahindutse hari ibintu byavuyemo yego ikindi Imana irambwira ngo nintangaze ngo ababyeyi batabyaraga Imana nabirabibutse ibahaye urubyaro ibahaye urubyaro ngo hari abari bamaze 15 hari abari bamaze 4 n'8 irambwira ngo bamwe bari bafite ibibyimba bana bikekaga banagiye kwa muganga ngo bababwira ko bafite ibibyimba ku migongo ariho byafashe irambwira ngo igomoye indi byara ihanaguye ibyo bibyimba cyane cyane naje kubona muri ibi bitaro byacu bikuru by'u Rwanda Imana ari itanze urubyaro ku bantu bari bafite ibyo bibazo by'ibibyimba yego Imana irambwira ngo igihe baririye yongeye nabo kubibuka irambwira ngo itanze abana kandi naje kumva amarira y'abantu benshi ngo mwami nibiramuka bikize uzaduha impanga ntacyo zizadutwa ngo uzaduha impanga ngo nibura iminsi twari tumaze uzaduha abana babiri irambwira ngo Imana niyitanga byose naje kubona hari ababyeyi bagiye gukira ibyo bibyimba bakakira abana b'impanga kubera ko Imana yambwiye ngo niho amaboko yayo noneho imyaka babayemo barira
igiye guhindura uyu mwaka ibitwenge amezi babayemo barira igiye guhindura aya mezi ibitwenge iminsi babayemo bigunze imana yambwiye ngihinduye iyo minsi yabo umunezero kuko yongeye kubahereza abana b'umugisha kandi abana baturutse ku Uwiteka yego yafashijwe yego yafashijwe imana ishimwe nange ndimo ndafashwa ibi bintu wabihawe uri mu bihe bimeze gute wari nzinzi nari ni ibintu wabonaga ninjoro ari filimi oya nari ndi mu buryo bwo gusenga kuko nari mfite kuza kuri televiziyo yego uri murabaza imana icyo nari ndi bubaza imana icyo ndi buvuge kuko yayisima n'ijambo ndiyo nibyo nayiye kukubaza yego imana yampaye ijambo maze kubona ibyo byose bikora yambwiye ngo n'imitima yabo ninyihumurize ngo nyibwire ngo ikoreye mu ijambo ngo nyibwire ngo ikoreye muri iryo jambo risome twumve turabisanga mu rwandiko rwa Yohana urwandiko rwa Yohana urwandiko rwa Yohana Yohana ibice bitano Yohana ibice bitano umurongo waho wa mbere niho duhera ni Yohana asanzwe cyangwa ni mu nzandiko butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice bitano ibice bitano umurongo niho Imana yampaye umurongo umurongo waho turahera ku wa mbere yego turahera ku wa mbere ikindi mpa iriri muri Matayo nabyo yabimpaye iriri muri Matayo 28 nabwo turaza kurisoma na amagambo yagendanaga n'ubu butumwa Imana yampaye ijambo nyamukuru Imana yambwiye ngo nimvuge intego ivuga ngo ibyari bitsikamiye cyangwa ibyari bidafite ibisubizo ngo Yesu ni uhageze ibyari bibatsikamiye bataboneraga ibisubizo Yesu ni uhageze yego mureke dusome mu izina rya Yesu yavuga ngo hanyuma y'ibyo habaho iminsi mikuru y'Abayuda nuko Yesu ajya i Yerusalemu kabiri kandi i Yerusalemu bwa bugufi hari irembo bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu Ruheburayo cyitwa Bedesida cyariho amabaraza atanu muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutsi reka ngusomere wenda yego hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda nuko Yesu ajya i Yerusalemu kandi i Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hari ikidendezi mu Ruheburayo cyitwa Betisaida mu Giheburayo cyitwa Betisaida yego cyariho amabaraza atanu icyo kidendezi cyariho amabaraza atanu muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi Imana yambwiye ngo kuri ayo mabaraza ngo hari abarwayi benshi barimo impumyi abambere Imana yambwiye ngo barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutsi n'abantu banyunyutse bari bategereje ko amazi yihindura aho hantu bari bahari bategereje ko babyutswa cyangwa amazi ngo yihindure kuko rimwe na rimwe kubera ko ngo rimwe na rimwe marayika yamanukaga marayika niwe wamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahita yicara muri icyo kidendezi agahindura amazi umuti nuko umuntu wese wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose
hari umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38 ngo yarayimaranye imyaka 38 Yesu amubonye aryamye amenya yuko amazigi kirekire arwaye aramubaza ati ngarangije aramubaza ati mbese urashaka gukira umurwayi aramusubiza ati databuja simfite umuntu njugunya ntabwo nukuri mfite umuntu njugunyamo mu kidendezi yamaze guhinduka umuti nkiza undi antanga kujya kujyamo undi antanga kumanukamo Yesu aramubwira ati Yesu ahitamubwira byuka wikorera uburiri bwawe ugende saho subu rekeraho amen haleluya amen imana data wa twese ishimwe imana yavuganye nange impaye amagambo yego imana irambwira ngo hari amabaraza atanu yarari mu gihugu cy'Amerika hari n'amabaraza atanu yarari mu gihugu cy'u Rwanda hari n'amabaraza atanu yarari mu gihugu cya Canada hari n'amabaraza atanu naje kubona mu gihugu cy'u Bufaransa ndetse hari n'andi atanu yarari mu gihugu cy'u Burundi abaturanyi bacu b'u Rwanda Imana irambwira ngo ayo mabaraza ngo abantu ntago bari bazi ko bari kwa ayo mabaraza mbese ngo ayo mabaraza Imana yambwiye ngo nihimanuki aya mabaraza naje kuyahishurirwa iyo rirambwira ngo nimbabwire ngo ni icyiciro cy'uburwayi bari bariho bitewe n'uburwayi umuntu yari afite ngo niho yarari Imana data rero irambwira ngo ni ntangaza inkuru nziza amen imeze gutya irambwira ngo uwiteka utajya ureba nk'abantu uwiteka utagambirira nk'abantu uwiteka utavuga nk'abantu uwiteka utanzura nk'abantu yambwiye ngo nimbabwire ibi bintu irambwira ngo yohereje noneho marayika ku bantu batari bafite abantu babitagaho ku bantu bari bafite indwara zari zaramaze kuba amayobera kuri bo irambwira ngo ibasanze kwa ayo mabaraza naje kubona Imana uko uyu muntu w'Imana wakize ariko Imana nayo imanutse ku mabaraza y'abarwayi bari barwaye kanseri kubera ko ngo bari baranyweye imiti myinshi bari barivuze kenshi bari baratewe inshinge nyinshi ngo Uwiteka ngo yumvishe umubabaro wabo ngo igihe cy'imyaka 10 n'imyaka 5 n'imyaka 7 ngo n'imyaka 15 n'abamaze 20 bari barwaye baryamye Imana ya mbwiye ngo ifashe icyemezo ngo baratatse ku bw'umubiri wabo ngo barataka ku bw'uko bari baruhijwe n'umubiri Imana yambwiye ngo ije kuri aya mabaraza kuri aya mabaraza ngo ntago itumye noneho marayika yambwiye ngo marayika yamutumaga ku barwayi ngo bagahita bakira ngo ariko ngo yongeye gufata umwanzuro ngo ninangaze ngo muri Amerika ngo imanutse ku mabaraza hari ibitanda abantu baryamyeho hari uburwayi abantu bari bamaranye iminsi kuri ibyo bitanda hari ibitanda abantu bari kwa muganga barwaye izo kanseri barwaye iyo mivuduko barwaye iyo madiyabete barwaye iyo mitima barwaye ibyo bibyimba Imana yanyeretse nijoro yambwiye ngo imanutse ku mabaraza y'abarwayi ibibyimba irambwira ngo ize yonyine kubabwira ngo nibakire ubuzima irambwira ngo imanutse ku mabaraza y'abarwayi ibibyimba irambwira ngo ije kuri ayo mabaraza ibahaye abana irambwira ngo ije ku mabaraza y'abantu barwaye ibibyimba irambwira ngo ije ku mabaraza niyo yiyizira bogeje bakiriye ubuzima Imana yo mu ijuru ishimwe ikindi irambwira ngo abantu nabonye bamaze igihe kirekire bari bamaze hagati y'imyaka 10 na 12 ngo bari barwaye kanseri izi kanseri zari zarafashe mpande zo mu mbavu nabonaga zarafashe mu bice byo mu mbavu irambwira ngo ije ku mabaraza ya kanseri y'abarwayi bari barwaye kanseri bari bari kuri ayo mabaraza irambwira ngo irababyukije ku gihe bari bamaze ngo ni Imana izinze nk'uko nabivuze marayika naje kubona nyanyagiza imiti muri ibyo bitanda baryamyemo ndetse no muri ubwo buriri barimo irambwira ngo izinze uburwayi bwabo nk'uko yazinze uburiri bw'uriya mubyeyi kandi Imana kubw'uko ngo batatse igihe
kirekire yambwiye ngo yihesheje icyubahiro kuri izo ndwara zari zaraburiwe ibisubizo niko data yambwiye ikindi imana irambwira ngo bitewe n'ahantu ibaraza uyu muntu yarariho kuri aya mabaraza twabwiye indwara zigeze ngo muri eshanu imana nange yanyeretse indwara zigeze ngo murenye nizo navuzeho ariyo kanseri arizo diyabete ariyo ibibyimba arizo n'indwara y'imitima irambwira ngo ibyo byose itanze ibisubizo ngo kuko irabakanguye cyangwa ibabyukije kw'ibyo bisasiro byari bimaze iminsi bibariho cyangwa satani yaramaze iminsi abakubiyeho irambwira rero ngo ninangaze amakuru ngo nibagende biyuhagire ku kidendezi cyitwa Bethesda ngo kuko niho imanuye ubutabazi hari ibitaro abantu bagiye kubona abantu bakira hari ibitaro abantu bagiye kubona batakira abarwayi b'izo ndwara zikomeye ngo kuko imana yamaze kubona n'abaganga bananiwe yamaze kubona n'abarwayi bazirwaye bananiwe barambiwe irambwira ngo nimbabwire ngo ibahagurukijaho ngo bazibuke bashime naje kubona ikiza abagabo yego naje kubona imana ikiza abagabo abagabo yabakizaga iki yabakizaga indwara za kanseri n'imitima yego n'uburemba yego urashoje ntarasoza reka nsengera aba bantu kugira ngo imana ikomeze ishyigikire ubu butabazi yazanye rero ndagira ngo nshimire imana urashoje se yego nyuma y'ubutumwa nahawe nta kindi navuga nagira ngo mbimenyeshe abantu ko imana ibibutse kandi izanye ubutabazi kandi bagiye kuzabibonesha amaso yabo ndagira ngo rero mbasengere imana mperekereshe icyo imana yambwiye isengesho ubundi nabo bakire gukira no guhaguruka nk'uko yahagurukije uyu mugore wari umaze imyaka myinshi nta nimero ya telefone waduhaye ariko reka nyibahe 078 93 71 68 6 yego ndasubiramo 078 93 68 6 reka dusenge imana mana nziza mana ikomeye uri imana y'urukundo rwinshi wowe rero urakiranuka uzi byose kandi ushobora byose nta cyaremwe cyose kirimo isi kitaremwe nawe niyo mpamvu wafashe umwanzuro uravuga ngo uzirikanye abantu bitewe n'uburwayi n'umubabaro bari bamaranye iminsi ubitaho kuko ari wowe gisubizo cya nyuma bagiye kubona bakagushimira herekeza iri jambo herekeza ubu buhanuzi herekeza ubu butumwa herekeza mwami ubu buzima wagiye ushyira kuri aba bantu wambwiye kuvugaho ndagushimiye ko wongeye kwibuka igihugu cyacu ukibuka Amerika ukibuka Ubuhinde ukibuka Ubufaransa ukibuka ibihugu bitandukanye nabonye utangamo imiti ibihugu bitandukanye nabonye utangamo ubuzima ukibuka aba barwayi nuhimbazwe ndagushimiye rero nanjye nzagushimira ubwo nzumva hari abantu batambukije amashimwe bavuga ko wakoze imirimo n'ibitangaza urakoze kuko mvushe gusenga ni mu izina rya Yesu amen reka tugushimire yego nongeye kugutuma yego nizere ko uzabanga kugatumikira imana yego hejuru ya message twebwe nta kintu twarenzaho urakoze cyane kugira ngo abwirwa benshi yego kumvwa na bene yo yego iyi imana ivuze byiza y'abantu bumvise bumvise ya murakoze cyane Natanayeli tukwifurije amahoro y'Imana kandi ukomeze kwihangana ku byabaye hagati yawe na Dore Imbogo turihanganye yego namwe murakoze mugire umugisha w'Imana ndabashimiye namwe mwari mudukurikiye mukore subscribe share ndetse na comment kandi ubu buhanuzi ntubugira ubwiru nubwo umuvandimwe wawe nubwo inshuti yawe nubwawe buri muntu wese buriya iyi Imana ivuganye nawe buryo ugira amahirwe ni umuntu w'Imana yavuze wumva ko Imana yavuze yego abashimiye nge nitwa Ezekiel ku bindi bisobanuro wampamagara kuri nimero uri buze kubona munsi y'iyi video Natanayeli nawe umushaka ni wirirwa unsaba nimero ye yayitanze mu kiganiro aza no kuyandika bayandike tuzabafasha no gusenga
ukomeze gufata kwanabagera hahantu bari yego urakoze cyane ibiganiro byacu nakagaruka.